Njyewe Yesu yankunze, njyewe Yesu yangiriye neza, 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 njyewe Yesu yankunze, njyewe Yesu yangiriye neza. Niba kubaza kuki wuzuye amahoro, uzababwira uti Yesu yangiriye neza. Niba kubaza kuki wuzuye ibyishimo, uzababwira uti Yesu yangiriye neza. Niba kubaza kuki wuzuye amahoro, uzababwira uti Yesu yangiriye neza. Niba kubaza kuko wuzuye ibyishimo, uzababwira uti Yesu yangiriye neza. Yewe sinzaceceka namba, nzavuga ibyiza Yesu yangiriye. Yewe sinzaceceka namba, nzavuga ibyiza Yesu yangiriye. Tanzuru mubiri we ku bwanjye, yewe Yesu yangiriye neza. Njyewe Yesu yankunze, njyewe Yesu yangiriye neza. Yapfuye urupfu rubi ku bwanjye, njyewe Yesu yangiriye neza. Yapfuye urupfu rubi ku bwanjye, njyewe Yesu yangiriye neza. Yatanze umubiri we ku bwanjye, njyewe Yesu yangiriye neza. Njyewe Yesu yankunze, njyewe Yesu yangiriye neza. Niba kubaza kuki wuzuye amahoro, uzababwire ngo Yesu yangiriye neza. Niba kubaza kuki wuzuye ibyishimo, uzababwire ngo Yesu yangiriye neza. Niba kubaza kuki wuzuye umunezero, uzababwire ngo Yesu yangiriye neza. Niba kubaza kuki wuzuye amahoro, uzababwire uti Yesu yangiriye neza. Niba kubaza kuki wuzuye ibyishimo, uzababwire ngo Yesu yangiriye neza. Yesu yangiriye neza, haleluya, Yesu yangiriye neza. Izi saha Yesu yangiriye neza, Yesu yangiriye neza. Iki gitondo Yesu yangiriye neza, amen amen, Yesu yangiriye neza. Amen. Yesu turagushimiye, ineza yawe niyo iduha ubuzima, imirimo yawe turayumva, urakora, urakomeye. Nushimwe, nushimwe, nushimwe hafi na kure, nushimwe mu mibereho yacu, ushimwe, nushimwe kandi wamamare, nushimwe Yesu, Yesu nushimwe, haleluya, nushimwe Yesu, nushimwe gitare, nushimwe wowe mwami, wowe ugira neza. Nushimwe Yesu we wadupfiriye, nushimwe Yesu we watanze ubuzima bwawe ku bwacu. Nushimwe, ntituzibagirwa ko wadupfiriye, ntituzibagirwa ko wadukunze ukadukunda uko turi, ntituzibagirwa yuko waduhaye amahoro ukayaduha tukareba uko biri. Nushimwe mwami, nushimwe papa, nushimwe, nushimwe. Icyubahiro kibi cyawe mwami, haleluya, amen, amen. Reka dusome ibyahishuwe 12 murongo wa 11. Haravuga ngo, nabo bamuneshesheje amaraso y'umwana w'intama n'ijambo ryo guhamya kwabo, ntibakunda amagara yabo, ntibanga no gupfa. Imana ishimwe,
amen, amen. Ngo nabo bamuneshesheje amaraso y'umwana w'intama, ni amaraso ya Yesu Kristo. Ngo kandi no guhamya kwabo, ngo ntibakunda amagara yabo, ntibanga no gupfa. Yesu ahabwa icyubahiro. Iki gitondo nta handi tuneshereza uretse mu maraso ya Yesu. Uyu mwanya, uyu munsi nta handi twaneshereza uretse mu maraso ya Yesu. Ibihe turi gucamo nta kindi cyatunezeza uretse, nta yindi ntwaro dufite uretse amaraso ya Yesu. Amaraso ya Yesu arakomeye. Yesu yagiye ava amaraso ahantu hatandukanye ku mubiri we, hagiye hafite ubusobanuro. Ahantu hose Yesu yagiye ava amaraso ku mubiri we, hagiye havuga icyo havuga. Haleluya. Haba hari impamvu, hari impamvu. Yesu yakubiswe inkoni 39. Hari impamvu Yesu yakubiswe. Yo, haleluya, haleluya. Izina ryawe niryubahwe byari bigishoboka. Izina ryawe niryubahwe Mesiya. Wowe biracyashoboka. Izina ryawe niryubahwe, bizashoboka kandi izina ryawe nirishimwe hejuru. Ko waduhaye Yesu kugira ngo adupfire, nawe yarabikoze aradupfira. Uyu munsi tugendera mu nsinzi y'amaraso ya Yesu. Uyu munsi duhagarara mu nsinzi y'amaraso ya Yesu. Uyu munsi turiho kubw'amaraso ya Yesu. Haleluya. Turagushimira Mwami, turagushimira gitare cyacu, turagushimira Elishadai, kuko kunesha tugufite mu maraso ya Yesu Kristo, uko guhagarara tukubonera mu maraso ya Yesu Kristo, kuko intwaro turwanisha waduhaye ni amaraso ya Yesu Kristo. Turagushimira ngo nabo bamuneshesheje amaraso y'umwana w'intama. Yesu niwe mwana w'intama w'Imana. Ndagukunda Yesu. Reka amaraso yawe tuyakoresha, amaraso yawe tuyasegesha, amaraso yawe. Oh, haleluya, haleluya. Amaraso yawe Yesu tuyipfukishe uyu munsi Mwami. Dukoresha amaraso yawe, tumenye ko ari intwaro waduhaye. Amaraso yawe ni inkota, amaraso yawe aroza, amaraso yawe aravura, amaraso yawe arakora. Oh, mu mwuka no mu mubiri. Amaraso yawe akiza ibyaha, tukiyuhagira, tukongera tukera de. Haleluya. Ngo no guhamya kwawe, ngo bamuneshesheje amaraso y'umwana w'intama. Niko hano mu Byahishuriwe 4:6 bavuze ngo n'amaraso ya Yesu Kristo. Bivuze iki? No guhamya kwabo, ko tugomba kuvuga ubuhamya, tukavuga ku mirimo y'Imana, ibyo yakoze, ibyo twiboneye n'amaso. Handi wasenze uri wenyine, Uwiteka ukabona arabikoze. Ikindi gihe cyo kubihamya. Iyi ni sezo yo gutanga ubuhamya, guhamya Imana. Ugahamagara mwene so ukamubwira ngo reka nkubwire iby'Imana yankoreye, ugahagarara ukamushingira intare, ukamubwira ubuhamya, ukamubwira ku mirimo ikomeye, ukamubwira ku maboko yakomeye y'Imana wiboneye, ukamubwira ku mbabazi z'Imana wibone, muntu yibone, ukabivuga, ukamamaza Yesu, ukavuga Yesu, ugahamya. Aho ngaho nuhaguruka ugahamya, niduhaguruka tugahamya, aho tuzahanesha Satani. Amaraso ya Yesu no guhamya ni intwaro twahawe inesha Satani, ni intwaro inesha abakozi n'ibitero bye byose. Guhamya, kuvuga amashimwe, kuvuga aho Yesu yadukuye, aho yadusanze, aho yadukuye n'aho atugejeje. Turagushimiye Papa. Ibyo byose ni wowe ubiduha, ni wowe wabiduhesheje. Iyo utaduha Yesu sinzi aho tuba turi. Iyo utagira Yesu tuba twarapfuye. Iyo utagira Yesu tuba twarazimye. Iyo utagira Yesu, tutagira Yesu, ubu ngubu sinzi aho tuba turi. Rimwe na rimwe tuba turi gucemererwa, ariko ubu tugendera muri asiranse y'igorogota. Ubu tuvugira muri asiranse y'igorogota. Ubu duhagaze muri asiranse y'igorogota. Ubu twicaye muri asiranse y'igorogota. Turaryama tukabyuka kubera asiranse y'igorogota. Haleluya, haleluya. Shimwa Mwami, shimwa Mucunguzi, shimwa gitare cyacu. Amaraso ya Yesu tuyakoresha, amaraso ya Yesu tuyasengeremo. Amaraso ya Yesu avuga ibyiza, yenda avuga ibyiza kurusha ya mbere. Amaraso ya Yesu yavuye mu mutwe, amaraso ya Yesu yavuye mu biganza, yavuye mu birenge, yavuye bamukubita inkoni. Amaraso ya Yesu yavuye mu rubavu avanze n'amazi. Amaraso ya Yesu yavuye igihe yariraga, akaba amaraso avanze n'amarira. Amaraso ya Yesu yavuye cya gihe akava amaraso avanze n'ibyuya. Yesu, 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 Yesu. Ibyo byose bigiye bifite igisobanuro kuri twebwe abakijijwe, bigiye bifite igisobanuro kuri twebwe abana b'Imana, bigiye bifite igisobanuro mu buzima bwacu no mu mibereho yacu. Turagushimye Yesu ko tugufite ntitwifuza undi murengezi. Uyu munsi ubane natwe, uyu munsi tumenye
ko amaraso ya Yesu ari intwaro twahawe, ari inkota dufite twambara tukayigenda naho turi hose. Ikindi kandi tumenye ko mwami guhamya imirimo yawe binesha tuzajya tunesha, ko tuvuze amashimwe tukanesha, ko tuvuze imirimo yawe ikomeye niyoroheje, uba wagiye ukora ibyo wagiye ukora ni byinshi, ibyo twiboneye n'amaso yacu. Oh haleluya, haleluya, haleluya. Ibyo bizadufasha kunesha, ibyo bizadufasha kunesha. Ushimwe mwami, turagushime ko iki gihe ari igihe cyo gutanga ubuhamya. Ni igihe ugiye kurema ubundi buhamya bufite ibihamya, ni igihe ushyizeho ibindi bihamya ku bari bafite ubuhamya gusa, bagendanaga ubuhamya gusa budafite ibihamya. Ni igihe ubahaye n'ibihamya, kuko ubuhamya bugendana n'igihamya. Ndagushimiye Mana yera, ndagushimiye Mana nziza ko twakiriye ubuhamya bufite ibihamya, ko twakiriye ubuhamya bwawe mwami. Imirimo yawe ihambaye, imbabazi zawe zidashira. Urakoze papa, ndaguhimbaje none n'iteka ryose, amen. Murakoze, mwari kumwe na mama Ebenezer. Umunsi mwiza, icyumweru cyiza. Iki cyumweru dutangiye ni icyumweru cya Pasika, twibuka ko Yesu yadupfiriye, twibuka ko Yesu ari muzima. Iki cyumweru twitegura kitwinjiza muri Pasika. Pasika tuyibuka yego buri munsi, twibuka ko Yesu yadupfiriye, ko Yesu yazutse, ariko noneho tugomba kugira igihe tukabyibuka, tukagenda twibuka buri kimwe cyose. Ni muri iyi minsi rero kuko ku cyumweru gitaha azaba ari Pasika. Ni ubuntu kugumya kwibuka Yesu. Icyumweru ntushobora usengesha amaraso ya Yesu, usengeshe, twibuka umusaraba, twibuka ubuntu muri byose, aho tuzaba turi hose. Tubyibuke, tubikoreshe, tubyibuke, dusengeremo, tubyibuke, dushimire Yesu cyane cyane kubw'ubuntu bw'Igorogota, naho tuhasubirizwa mu imbaraga tugakomera. Haleluya.